ubutumwa bw'ubuntu byose gushita cyane aho bwavuzeho cyangwa se na Richard yabivuzeho bavuga yuko umwana adafite koko akaranga ubusugi ariko umuganga yarabyivugiye muri raporo ye avuga yuko yakoresheje ijambo ryitwa ngo anti-enema déchiré nuko ngo ni ibintu byari bimaze igihe cya kera akaranga ubusugi ke kare karavuye ariko ntabwo byari ibyo muri iyo minsi cyane cyane ko batumye bakitanyirije iminsi itatu umurabyo perezidante ibyo ngibyo raporo ya muganga ubwayo kandi nicyo kimenyetso gikomeye aha ngaha raporo y'umuhanga niyo igomba kudushimangira yuko iki kintu gishobora kuba cyarabaye cyangwa kitarabaye mu by'ukuri rero kugira ngo umuntu abe icyitso nuko n'uwo bita hoteli perezidante witwa ko yaba yarakozwe cyangwa yaba yarabikoze ntabwo tuburanira cyane ariko tuvuge kugira ngo iki cyaha kijye cyaje gukurikiranwaho icyo ushaka ngibyo nuko cyaba cyarabaye cyarakozwe n'uyu nguyu ariko niba ibimenyetso bigaragazwa ko iki kimenyetso gitangwa n'abatanga kidashidikanywaho nta cyaha cyakozwe kubera atasambanye n'uwo mukobwa atasambanyijwe ni gutuma yaba icyitso muri icyo cyaha umuyobozi perezidante mwavuze muti nimwibare ku magambo menshi ibyo byose biri mu mwanzuro kuko kandi natwe ko tubibona tujya dushimire ubushinjacyaha na nimba byakoze iperereza rihagije kugira ngo iyi dosiye ibemo uburyo na nyuma y'iyo rasuzuma rya muganga ryo kugira ngo umukobwa yaba yarasambanyijwe haba ikindi kimenyetso gikomeye cyo kureba niba mu gitsina cyabo ikintu cyaba cyaragiyemo icyo ari cyo cyose nkuko mwakoze raporo ebyiri raporo yashyikirijwe muri dosiye ejo mu rwego rwa itariki ya 11 iyo raporo yigaragariza yuko nta kimenyetso na kimwe ntawe dusohora cyangwa yaba ikindi cyasanzwe mu gitsina cy'uriya mukobwa bakanabwiye yuko nta n'akantu kameze nk'agakomere kaba kamuriho kagaragaza ko yaba arasambanyije ibi bishatse kwerekana iki kitwerekana ko ibyo twavuga byatumye iyo dosima y'ibyumweru bibiri abantu bafunzwe nta kintu cyabayeho ahubwo wenda n'izindi antecedent zaba ziri inyuma ni ubuhamya bw'uyu mukobwa ubushinjacyaha rero busabira icyo ushaka David gufungwa iminsi 30 urimo kuvuga ngo hari ibimenyetso bibiri bishingiraho ikimenyetso ese ko ntabwo tuza kuba umuntu w'umushyitsi yinjiye mu nzu undi agera kuri telefone ni ikimenyetso cyangwa gishimangira ko uwo muntu yaba azi ibigiye gukurikira kwitaba telefone gusa ukajya hanze urabona niba aza gusambana kabone n'ubwo yasambana ntabwo icyo ushatse David yagiye kubona ubuzima bw'umubare ariko hano biragaragara ko atanasambanyije kujya kuri telefone nziza ikindi kintu ubushinjacyaha bushingiraho ngo umwana w'umukobwa uramutse ko mu cyumba cyo kwa gishaka David ameze nk'uze kureba tuve yuko ubushinjacyaha buvuga uko mu nzu bwahasanga nta kintu na kimwe ahubwo gihuye n'ibyo yavuze ibyo yavuze ibyo basanze biranyuranye kandi tubabwe kureba mu cyumba cy'umuntu gutya muri saro ibyumba by'abasore birareba akenshi muri saro tuba twinjiye tubona muri karito mu cyumba tubona akabati ibyo rero perezidante kubivuga ntabwo bivuze ko wageze muri cya cyumba ni cyane cyane ko bigaragara ko nta n'icyahabwe ese niba uwo bavuga ko basanze baryama ni we uvuga ko atanamusanganye ni ukuvuga ko icyo cyumba cy'uwo muntu cyabyiza ese utaramusanganye ku kintu yaba ari icyaha ese kuvuga ibiri mu cyumba byanditswe ko umuntu yasanganye tutibaze amagambo rero rwa perezidante kugira ngo bavuge ngo umuntu yigitse muze kubireba mu biteganywa na kode penali mu bisobanuro by'amagambo agace ka gatanu bagiye basobanurirwa kandi agace ka gatanu umuntu bigikije icya mbere babuze utuntu turenga dutanu ni umuntu waruzi umugambi ahangaha ushinzwe cyane kutugaragariza yuko igishaka cye ntigiharaze umugambi nta kintu bigaragara n'umwana kuko ataranoze n'uyu nguyu w'amagambo kuko ataranoze n'umubwira ko ajya kumuhamagara ndetse n'umukobwa ntabwo ati ikishatse ujye bita kiranga twamutiye icyumba ngo tukijyemo wenda twatangiye kugaragara kuri ibyo bikorwa akira wenda ngo abyumve cyangwa ajye akomeza kugira ngo umenyeshe ikihe koko n'umuntu uri mu rugo rwe iwe ashobora kumusambanyiriza umwana atangiza uri muri saro bakamusambanya ariko aha tuje kwerekana ko igishaka cye ntibyo nta kintu yari yumvise muri ibyo bivugwa na cyane cyane ko tugaragaza ko nta byabaye akandi gakwiye karavuga ngo buri muntu wafashije uwakoze icyaha akamushakira ibikoresho cyangwa akamwishyura ni umuntu bita icyiciro ahangaha byose ubushinjacyaha ntabwo ubashe kugaragaza ikintu igikorwa cya igishaka David yakoze kugira ngo icyo cyaha kibeho akandi kantu kavuga ngo ni umuntu kandi ukora icyaha akoresheje imbwirwaruhame yatanzwe na wa wundi ese hari imbwirwaruhame yaba yarakozwe na igishaka David igatuma noneho Richard nawe urimo kubeherwa yasambanya uwo mwana ibyo nabyo ntabwo ari kuri perezidante rero gusoza umusaza n'abakwekadire baravuga ngo uwahise cyangwa uwakoze icyaha
ushinja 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 kwa kundi kugaragaza ya tracking ya telefone hakarebwa nyinyo wahamagaye kugira ngo batakitwaza bashaka kwerekana ko ngabone shari hari hari umugambi kandi wagaragaza ko umukobwa ariwo mushatse akamwereka hari gukorera akamuza icyo ni ikindi ikindi cyakabaye nyakubahwa perezidante vuba uyu ngabone shari yafashe ku itariki ya 20 iki kirego cyageze mu bwenegihugu ku itariki ya 24 undi abamuzi yasutse bivuze yuko uko yafashwe nk'umukunda we ishare yabwiwe urukiko ko nyirabo washaruye ari wowe waje umuntu yashakisha niyo donasiyo nyuma yaho akajya kubwira mushiki we ati jya gusangira ibyo kandi nabyo bigenda bigaragara mu mvugo ya nyina wa Sharon ko ari kugaragaza neza ko umusaza we ari wo wagiye gufata ngabo Sharon nanone akongera akagaragaza ko bikagaragara ku kirego cyatanzwe nyuma ni ukuvuga ngo ngabo Sharon ari kuko bigaragara ko ashobora kuba uwo mwana w'umukobwa ari we bashyizemo kuvuga ngo mumubeshye kuko umuntu yari yafunzwe kugira ngo icyo ni ikindi nyakubahwa perezidante nanone nimureba muri ibi bimenyetso ubushinjacyaha bugenderaho nk'impamvu zikomeye uwo ngabo Shari atayezi yemera ko babushinjacyaha nyamara ngo bashobora kugenda kugeza kugaragaza ko atigeze amusanga ibi rero ngira ngo ni nacyo cyatu ubugenzacyaha bushaka gukora iperereza ryimbitse kuko imvugo z'abantu zari zitangiye gutanga kugira ngo bamenye ukuri ariko ukuri umugani nicyo cyatumye boherezereza niyo kwa muganga kugira ngo muganga ishati yari yafunzwe imbere ye ikirego kigatangwa nyuma bagombaga gushaka impamvu icyo kirego gishingiraho akandi mu mpamvu zikomeye bavuze ni uko ngabo Shari yavuze ngo nta mubanza ngo nyamara mu gufata uwo mwana w'umukobwa ngo ni wo wafashije polisi kugira ngo ufatwe ngabo Shari bamusanze iwabo muri iyo tracking y'iyo telefone nk'umuntu bavuganye inyuma yaratashye nari iwabo baza kumusanga iwabo bamusanze iwabo bamubwira amazina ngo muri Sharon Atanase bonema n'umutima mwiza avuga ati ubwo izina sindizi iyi telefone yanjye mwahareba n'abundi iyo nimero y'abiri barebye basanga nimero bashyizemo iza ku rindi zina umukobwa yabwiye ngo muri Sharon itari rya rindi iwabo hasi aha bonema kumusara avuga ati we ni we se ni uyu nguyu we no mu kanya amaze kumuhamagara mpamagaze indi nimero hazi aho kuri iyo nimero kuko bari bamaze kuvugana bonema kuko yagira icyo yitanga nubwo ari gutangaye n'ayo makuru ahita ababwira ati iyi nimero yampamagaye barayikurikirana basanga yamuhamagaje nimero y'umukozi uba muri icyo gipangu aho uyu nguyu aba bayigenderaho bamubwira uko agenda abafasha kugeza igihe agereye kuri uyu ngabo Shari ntabwo yari azi ko akiri ndetse nawe ubwabo nta n'ubwo bari bazi kugira ngo bafate bamugereho rero ni iyo nimero y'umukozi yabafashije ntabwo ari ukuvuga ngo ni umutima ni uko ngabo Shari hari ibindi aziranye na Sharon ntabwo ubwo kubufatikanya rero bavuge ngo hari umubano ni umubano ufite kuko bazi bo baravugana ikindi mu byo barangirizamo ni iyo peve de kosta kuko umugezi wagiye kuvuza icyumba by'abasenateri cyangwa cy'umugani bifite ukuntu bikora bimeze n'umuntu yahagara hano akareba akavuga ibyo yabonye ese ibyo izo zaba ari impamvu zikomeye zashingirwaho reka noneho duhuze ibi bimenyetso
byatanzwe n'ubushinjacyaha tubihuze n'itegeko ubwacyo ingingo y'ijana na mirongo itatu na gatatu kuko baba barenga iyo bari kugenderaho isano ifitanyije iki usanga ko ni amagambo ariko adafite icyo asapote adafite ikindi kiyasapote nyamara itegeko ryo itegeko risobanura rikavuga ngo impamvu zikomeye ni izihe n'ibyagezwe bidashobora gushimirwa wareba ibyagezweho rero ukabibura cyane cyane ko yaba atowe bashatse yo kwa muganga yaje igaragaza ko umwana atigeze asama bagiye no muri konfirimasiyo yayo basanga nta ntanga zijye zigira mu gitsina cy'umukobwa nanone icyo bashatse kuvuga ngo nta faranga w'ubusugi afite muganga nacyo yaragisobanura kuko yaravuze ngo muri tesite abonye kandi yagaragaje no kuri izo tesite zose yagiye azikora yasanze kuba adafite akaranga w'ubusugi ari ibintu yabivuze nawe ariko mu myandikire yacyo yanditse ngo ansiyene de shirini n'ibya kera wareba rero waha wagaruka ukareba uti abantu bapimwe mu minsi ibiri mu bikorwa bibaye mu minsi ibiri ise ansiyene de shirini muganga yakoresha iryo jambo yari kuvuga ngo ni resante ni ibyavuga bigize ibya kera bikaba bigaragaza neza ko izi mpamvu ubushinjacyaha bugenderaho ushaka gusabira abo n'umwanya ari we ngabo rishaka irimo amateriyeri ubushinjacyaha bugenderaho ushaka kwerekana ko ngabo rishaka yasanze akayezi zavugurujwe na raporo ya muganga kandi tukaba dusanga ko n'ubundi nta kintu zifite bikaba bitatuma ngo buri shami afunga iminsi mirongo itatu ahubwo urukiko ubutabera bwagaragaraga yakagombye kuba yarahawe n'ubugenzacyaha ntibubikore kandi bufite iyo nshingano bwakagombye kuba barabuhawe n'ubushinjacyaha kandi nabwo bwarabibonaga bufite iyo nshingano ahubwo byose bagasukomeza gutera ati bizamugira uti ubwo rero turasanga zitangirwaho ngo bakunge by'agateganyo icyo dusaba kuri gahunda ishati turasaba ko turabona ko nta mpamvu zikomeye ubushinjacyaha bwashoboye kwereka urukiko turushoboye kwerekana n'umugambi wo gukora icyaha ndetse n'uburyo cyashyizwe mu bikorwa bategeka ngo buri shati afungurwe by'agateganyo agakurikiranwa adafunze kuko afite ahaba afite umuryango wa se abaho kugeza ubu kandi igihe cyose ubutabera bwamushakira bamubona yabwitaba ku bindi byose kuri ngo buri shati amategeko twarayerekanye reka njye kuri imanza njya kuri tseri arakoze nyakubahwa perezida kuri habimana tv nawe ugiye kubyivugira ntabwo ndi kubyo byinshi nubwo ugiye ubushinjacyaha buvuga ngo yarasambanyijwe ariko iyo urebye mu by'ukuri ko bari kubikura umukobwa ni ubutaka wabwira ati yari asambanyije kandi yasambanyije muri uru rugero mu kubaza umukobwa akaravuga ati habimana kiri ntabwo twigeze dusambana wakwibaza ahantu ubushinjacyaha bukura ko habimana yasambanyije sharoni agaragaza ko atigeze basambana ikintu bashingiraho cyonyine bari mu cyumba cye sinzi nawe umushinga amategeko yarigeze avuga ngo abantu bahuriye mu cyumba kimwe ni icyaha cyangwa icyaha nk'uko ingingo ya ijana na mirongo itatu na gatatu ikivuga hari ibikorwa undi kivuga bigaragara hehe muri mu byo bari kuvuga hari hagati nkaba nsanga nyakubahwa perezida uko sharoni yageze kwa tiyeri yarabisobanuye yewe na sharoni yarabisobanuye ikiri cyo kigaragara ni uko nk'uko imvugo ya sharoni ye ubu mu kibazo cya cumi na kabiri
agaragaza neza ko amazi iminsi atameranye neza wawo kwa nyina hari umukecuru uhora umubeshyera bigatuma we na nyina bagirana amakimbirane byatumye ava kwa nyina ajya kwa mukuru we i Kanombe ageze kwa mukuru we i Kanombe naho Sharon mu mvugo ze agaragaza ko naho bitagenze neza nawe yamututse atahafatiye wakwibaza nabyo muri kaburere duha abana bacu by'umwana umaze kugucika gutyo ubwumvaga ari hehe kandi ko bigaragara akavuga ati n'ubugenza cyangwa bwashatse no gucukumbura cyangwa gushinja cyangwa umumenye ngo iminsi avuga ko yigendeye inganiki dushobora kuba ari na nyinshi aha rero ukabihuza nuko umugani ayo masaha yamugereyeho kiyeri nawe amasaha ya lockdown amugereyeho aramubwira ati ubwo utashoboye kuba wampara ifu jya kumucumbikira igikorwa yakoze ni igikorwa cyiza cyo gucumbikira umuntu udafite ahantu kandi iyo ubihuje n'iriya mvugo usanga neza kuri iyo mwana ntabwo yari afite ahari ugasanga rero nta mugambi baba aba bombi bari bafite wo kugira ngo bajye gukorana imibonano mpuzabitsina nk'uko babigaragaje naba nta mugambi nta n'icyaha niho umuntu yibaza ko yaje ubushinjacyaha iyo umuntu yari ubuhingwa agaragaza ko atigeze akora ibikorwa n'iki ari byo by'ubwabyo bakagombye kugenderaho ibiryo bihinga noneho tuvuge ko nabwo bakoze ati umwana ashobora kuba atubeshya na tugera ashobora kuba atubeshya reka tubijyane ku bahanga bazi kubisuzuma turebe neza kubikora abahanga mu gusuzuma nk'uko tuzi ubushobozi bwa Kigali Forensic Laboratory ibikora kandi ikagaragaza n'uko yabikoze yagaragaje neza ko umuntu atasambanyije ukibaza rero bari gusabira abo bantu iminsi 30 kuko bashyize ibimenyetso bifatika sinziga byashingirwaho impamvu zikomeye cyane cyane ko n'ibivuga nari yategeko ngo wende umuntu arasomana akagera gute ntabihari ubona byo ntabwo bagaragaza tukaba dusanga rero mu by'ukuri tutamwana tugira umwana tuva umukobwa tutamushinja tuva